Reka tubakire mwe mwese mudukurikiye muri hirya no hino ku isi. Iki ni ikiganiro indiba y'ibivugwa nk'uko bisanzwe, kikaba rero gisanzwe gitambuka kuri icano ya igihe. Reka rero tubahe ikaze mwebwe mwese mudukurikiye. Nk'uko bisanzwe rero ndi Ndahayo Emmanuel usanzwe ukibategurira, kaba ndi kumwe na bagenzi banjye tugiye gufatanya kubagezaho iki kiganiro. Mpereye iburyo bwanjye, reka twakire mugenzi wacu Tite Gatabazi. Tite, tugwe ikaze mu kiganiro. Urakoze cyane Ndahayo. Turaza kandi kuba turi kumwe na Iradukunda Serge. Serge, tugwe ikaze. Murakoze cyane. Turaza kandi kuba turi kumwe na Mana Iraguha Ferdinand. Ferdinand, nawe tuguhaye ikaze. Yego, murakoze. Ingingo y'umunsi rero tugiye kugarukaho muri iki kiganiro, tugiye kwibanda ku kurebera hamwe umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa. Aho rero turi bugaruke ku mateka yaranze uyu mubano, akaba ari umubano w'igihe kirekire kuko watangiye na mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ugenda uhindagurika, ukaba uratangiye Ubufaransa bufitanye umubano mwiza na Leta y'u Rwanda yariho icyo gihe, ugenda uzama gatotsi nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ibyo byose akaba ari byo tugiye kugarukaho, turebe ese ubundi uyu mubano ukomoka hehe, uyu mubano wageze izihe ngaruka mu mateka yabaye mu Rwanda, cyane cyane kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Tunarebe uko uyu mubano uhagaze uyu munsi ndetse n'icyo bivuze mu bihe biri imbere, yaba ari ku mubano w'u Rwanda n'Ubufaransa ubwabyo ndetse n'umubano w'Ubufaransa na Afurika muri rusange. Nk'uko bisanzwe, reka tubanze dukurikire icyegeranyo kigaruka ku mateka cyangwa se kuri uyu mubano mu buryo bw'incamake. Nyuma yacyo turagaruka n'ibiganiro. Umwaka urashize Ubufaransa bwemeye uruhare bwagize mu mateka yagejeje kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ni igikorwa gikomeye cyahinduye indorerwamo benshi bareberaga mu mubano w'u Rwanda n'Ubufaransa wari umaze imyaka 27 ucumbagira kubera kwinangira kw'icyo gihugu cy'i Burayi. Amateka y'Ubufaransa n'u Rwanda aragoye kuyasobanura kuko ubusanzwe ari igihugu kitari gifite isano ya hafi narwo. Impamvu ni uko kitigeze kirukoloniza, ndetse nta n'igihugu na kimwe cyo mu karere u Rwanda ruherereyemo kigeze gikoronizwa n'Ubufaransa, wenda ngo bivugwe ko rwakopeye. Isano rukumbi u Rwanda rwari rufitanye n'Ubufaransa mbere y'ubwigenge ni ururimi rw'Igifaransa rwakoreshwaga cyane n'abakoloni b'Ababiligi ndetse na bamwe mu bihaye Imana bazaga mu Rwanda kwamamaza ivanjiri. Umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa si uwa kera cyane, ndetse mu buryo bweriyo watangiye gushinga imizi mu gihe cya Repubulika ya Kabiri, ubwo Jenerali Major Juvenal Habyarimana yahirikaga ubutegetsi bwa Gregoire Kayibanda. U Rwanda n'u Burundi bimaze kubona ubwigenge ndetse na Kongo yaje kwitwa Zaire, Ubufaransa bwatangiye kugira inyota yo kwigarura ako gace k'ibiyaga bigari. Impamvu ya mbere ni umutungo wa Kongo warembuzaga Ubufaransa, hakiyongeraho no kwisanisha n'ibyo bihugu byari byoroshye kuko byakoreshaga cyane Igifaransa mu butegetsi, by'umwihariko ku Rwanda. Ntabwo kurwigarura byari byoroshye, by'umwihariko kwatsinsura Ububiligi bwari bwarafashije Kayibanda kugera ku butegetsi nyuma y'imyaka 40 buhari nk'abakoloni. Nimero y'101 y'ikinyamakuru Goliath cyo mu Bufaransa yasohotse muri Werurwe na Mata 2005 igaragaza ko Ubufaransa bwatangiye gucura umugambi wo guhirika Kayibanda wakoranaga n'Ababiligi bakamusimbuza undi bumvira uzabafasha kugira ijambo rikomeye mu Rwanda. Ku rupapuro rwa 21 mu nyandiko Olivier Timonier yise Habyarimana et ami de la famille, avuga ko ubwo u Rwanda rwari rumaze kubona ubwigenge, Ububiligi bwakomeje kuba umufatanyabikorwa wa hafi mu by'iterambere. Ubufaransa bumaze kubona ko igisirikare kidahabwa agaciro cyane, bwatangiye kwashyira ingufu no kukiyegereza nubwo cyari kigifashwa n'Ububiligi. Guhera muri Kamena 1960 ubwo u Rwanda rwagiraga ingabo ziswe Garde Nationale, ikibazo gikomeye rwari rufite cyari icyuho cy'ibikoresho bya gisirikare n'abasirikare bashoboye. Icyo cyuho cy'ibikoresho no kutitabwaho n'icyo Ubufaransa bwinjiriyemo butangira gukorana bya hafi n'uwari Minisitiri w'Ingabo General Major Habyarimana Juvenal. Guhera mu 1965 abasirikare bakuru muri ambasade y'Ubufaransa Kinshasa bahoraga i Kigali mu biganiro na Leta y'u Rwanda bashaka uburyo babafasha mu bya gisirikare. Muri Nzeri 1965 ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda Jean Finesse yagize ati: "Ntitwivange mu mikorere y'igisirikare cyaragijwe inshuti zacu, ariko ntabwo bibujijwe kuba twafasha abofisiye basohotse mu ishuri rya Kigali kuba bakomereza kwiga mu Bufaransa kugira ngo turusheho kumenyekanisha igisirikare cyacu mu gihugu kitwereka ko kidukeneye." Mu gihe cyose abo bayobozi b'ingabo muri ambasade y'Ubufaransa Kinshasa babaga baje mu Rwanda ngo bakirwaga neza n'abayobozi b'u Rwanda, abo bayobozi batangiye kugirana umubano mwiza na Juvenal Habyarimana wari Minisitiri w'Ingabo. Habyarimana yifuzaga ko u Rwanda rugira igisirikare na jandarumori byubatse nk'iby'Ubufaransa, agashaka ko ibihugu byombi byagirana imikoranire, abasirikare b'u Rwanda bakajya guhugurirwa mu Bufaransa.
niko byagenze koko. Ibihugu byaje kwemeranya ko abanyarwanda b'abasirikare boherezwa mu mashuri ya gendarmerie mu Bufaransa. Ubufaransa bumaze kubona ko umubano n'u Rwanda mu bya gisirikare ushoboka no kubona ko Habyarimana yifuza cyane kubana n'Ubufaransa. Icyo gihugu cyatangiye kwifuza ko habaho ihirikwa ry'ubutegetsi ndetse bakabona nta wundi wabikora utari Habyarimana. Hari telegram ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda yohereje avuga ko haramutse habayeho ihirikwa ry'ubutegetsi ryaba rikozwe na minisitiri w'ingabo kuko niwe ufite ibitekerezo bitanga icyizere kandi afite muntu kimbaraga nyinshi mu gihugu. Muri Nzeri 1966 Habyarimana yagira uruzinduko ipari kugura imodoka 12 nini z'intambara zizwi nka automitrailleuse légère n'indege ebyiri z'intambara. Ababirigi batangiye kwikanga cyane Ubufaransa mu Rwanda ndetse abashyitsi b'Ubufaransa baza mu Rwanda bagacungirwa hafi. Ikigaragaza uko kwikanga k'Ububirigi n'uruzinduko rwa Lieutenant Colonel Salvate wari ushinzwe ibya gisirikare muri ambasade y'Ubufaransa i Kigali ariko abarizwa i Kinshasa yagiriye mu Rwanda muri Kamena 1970. Abasirikare b'Ububirigi mu Rwanda nibo bakurikiraniye hafi iby'urwo ruzinduko ndetse bari n'abahuza hagati ye n'abayobozi b'u Rwanda. Byari biteganyijwe ko Salvate ahura na Habyarimana ariko umubonano waburijwemo kuko Ababirigi bikangaga ibyaganirwagamo. Icyari kibazo ku mubano w'ingabo z'Ubufaransa n'u Rwanda cyavuyeho tariki ya 5 Nyakanga 1973 ubwo Habyarimana yahirikaga ubutegetsi bwa Kayibanda. Byahinduye bidasubirwaho umubano w'ibihugu byombi by'umwihariko mu bya gisirikare. Habyarimana ati: muzi ko hani wacu hari amoko atatu. Hari ubwoko bw'abahutu bazwi nka bantu bagize 85% by'abaturage bose. Dufite abatutsi bangana na 14 tukagira n'abatwa bangana na 1%. Turabibutsa ko abo bantu bose baba mu gihugu kimwe, nta gihugu cy'abatutsi cyangwa abahutu gihari. Mu 1959 twakoze revolusiyo duharanira ko igihugu kiyoborwa na rubanda nyamwinshi. Guhera icyo gihe kugeza mu 1973 ubwoko bwose bwari bubanye neza ariko hakazamo abashaka kubwifashisha muri politiki. Nibwo bagenzi banjye bansabye kugira icyo dukora kugira ngo amoko ataza kurusha imbaraga umutekano w'igihugu. Ntabwo hagaragazwa neza uruhare rwako kanya Ubufaransa bwagize mu ihirikwa ry'ubutegetsi bwa Kayibanda ariko ikigaragara nuko bwabyifuzaga cyane. Umunyapolitiki Faustin Twagiramungu wigeze kuba minisitiri w'intebe w'u Rwanda mu mwaka wa 2019 yavugiye ku kiganiro Imvo n'Imvano cya BBC ko yigeze kujya muri Zaire akabonana na perezida Mobutu Sese Seku Kumwendo wa Zabanga ari naho yasobanukiwe uburyo umugambi wo guhirika Sebukwe Kayibanda wanogejwe i Kinshasa. Yavuze ko i Kinshasa bamweretse ishuri abasirikare b'u Rwanda bajyaga kwigiramo uburyo bazahirika Kayibanda. Nyuma y'amezi make Habyarimana hiritse ubutegetsi, Ubufaransa bwahise bumwereka ko bumushyigikiye cyane. Mu mpera z'1973, icyo gihugu cyahaye Habyarimana impano y'indege yo mu bwoko bwa Caravelle. Kubera ko u Rwanda rwari rugifite ikibazo cy'inzobere mu nzego zitandukanye za gisirikare, hateguye imbanziriza mushinga y'amasezerano mu by'ubufatanye hagati y'ibihugu byombi. Tariki ya 18 Gicurasi 1975, nibwo ibihugu byombi byasinye amasezerano y'ubufatanye mu bya gisirikare. Muri ayo masezerano, Ubufaransa bwiyemeje gufasha mu guhugura no kwita ku basirikare n'abajandarume b'u Rwanda. Umubano w'Ubufaransa wasaga nk'utagaragara ku bwa Gregoire Kayibanda wabaye ubukombe ku bwa Habyarimana. Mu bijyanye n'ubucuruzi, sosiyete z'Abafaransa zatangiye kubona amasoko mu Rwanda. Uwari ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda yigeze kwandika agira ati: "Urukundo n'ubuntu igihugu cyacu cyagaragarije u Rwanda byatumye muri Mata 1977 General Habyarimana avuga ko u Rwanda rwiyumva rwose nk'umunyamuryango w'ibihugu byakoronijwe n'Ubufaransa muri Afrika." Habyarimana yashimagijwe cyane n'Ubufaransa nk'umuyobozi w'intangarugero muri Afrika. Aha hari i Kigali mu 1979 mu nama yahuje Ubufaransa n'ibihugu bya Afrika bikoresha Igifaransa. Perezida Giscard d'Estaing w'Ubufaransa yagize ati: "Mu mibanire mpuzamahanga ya leta yanyu mwashyize imbaraga mu kwivana mu bwigunge, muteza imbere umubano mwiza n'ibihugu muturanye no mu karere. Ni uburyo bwiza bwo kugera ku iterambere rirambye ryubakiye ku mahoro. Umubano n'ibihugu by'akarere ni ikintu muri iki gihe ku bihugu byose cy'ingenzi. Uburyo mwitwara mu bibazo mpuzamahanga no mu muryango uhuza ibihugu bya Afurika bigaragaza umuhate wanyu ntagereranywa w'uburyo murajwe ishinga no gushakira amahoro umugabane wanyu." Habyarimana yafatwaga nk'umuhungu w'Ubufaransa dore ko icyakomaga cyose yabanzaga kujya kubaza. Mu nama zikomeye Ubufaransa bwabaga bwagiranye n'abayobozi ba Afurika, Habyarimana yabaga yicaye mu b'imbere. Byagaragaye neza mu 1990 ubwo FPR Inkotanyi yatangizaga urugamba rwo kubohora igihugu, ingabo z'Ubufaransa ziri mu zitabajwe mbere ngo zijye gutanga umusanzu ku ngabo za Habyarimana mu cyiswe Operation Norwa.
nkuko tumaze kubyumva umubano w'u Rwanda n'u Fransa no umubano umaze igihe kirekire nkuko bitumaze kubikurikira akaba ari umubano watangiye na mbere yuko uyu gihugu cy'u Rwanda kinjira mu bihe bikomeye cyanyuzemo akaba ari umubano watangiye nyuma gato y'ubu ukoloni Ferdinand nkuko tumaze kubikurikira u Rwanda ntago rwakoronijwe n'u Fransa yewe nta ni gihugu cya hafi y'u Rwanda cyakoronijwe n'u Fransa ariko urebye imbaraga bashyize mu kubaka umubano n'u Rwanda en plus u Rwanda tari n'igihugu cyari gifite umutungo kamere ubundi ibihugu bikize cyangwa bikomeye muri kira gihe akenshi byubakaga umubano n'ibihugu bya Afrika hashingiye ku mutungo kamere na cyane yuko byinshi byari bikiva bikibuntu bwigenge bitarakomera ku Rwanda nubuhe mwihariko rwari rufite ku Bufaransa kirya gihe niki cyatumye Ubufaransa bushyira imbaraga mu kubaka umubano warwo n'u Rwanda urakoze wenda kugira ngo tubyumve neza muri buka context yari iriho kirya gihe hari hariho ikintu cy'intambara y'ubutita cyane cyane iri ya broke y'ibihugu by'Iburayi irimo kurwanya ko hari influence abakomuniste cyangwa se Uburusiya leta zunze ubumwe za Soviet zishobora kugira mu bindi bihugu bya Afrika u Rwanda nubwo rwari ruri mu moko y'ububirigi ariko ntabwo ububirigi bwari bufite ijambo rikomeye cyane cyane muri politique internationale byongeye kuba ari barabakoronije ntabwo hari abantu benshi batiyumvagamo ububirigi cyane ikindi kandi none bashaka influence kuko nk'abafaransa bashaka gukomeza ku expanding cyangwa se gukwaguka muri Afrika bakarenga hamwe bahoze bari bafite muri Afrika y'Iburengerazuba bakazana hano muri Afrika y'Iburasirazuba kuri bo kubona ikindi n'uyu munsi niko bimeze igihugu iyo ugize amahirwe muri bihugu bikomeye mpuzamahanga ukabona ikindi gihugu kiyongera ku byo wari ufite by'inshuti zawe cyane abari amahirwe kuba rero bari baje mu Rwanda u Rwanda icya mbere hari muri sisteme y'ubutegetsi hari harimo igifaransa ariko icyo gikora cyane bigeze kubitubwira muri documentaire bakumva biraza kuborohera kwiintegra urebye n'umuco w'abanyarwanda n'umuco warimo amadini y'abakristo ntabwo byari kugora abafaransa cyane kwiintegra mu Rwanda baza rero mu gihe n'ubusanzwe u Rwanda rusa naho ruri mu marembo ya Kongo kandi Kongo kiriya gihe byasaga naho habaye makavuye ububirigi bwagiye bitameze neza kuko ububirigi bigeze no kuri imyigaragambyo mu ntangiriro za 60 maho ngaho ngira ngo ni hafi imyigaragambyo ingabo z'ababirigi barazirukana zivayo ntabwo ubirigi bwari bufite image nziza muri Kongo bitewe n'ibyo bari bamaze imyaka bakora mu gihe cy'ubukoloni hari naho bavuga ko abanyekongo bariye ababiri za Kisangani kwerekana ko byari barandarukabije hagombaga rero undi mu metre cyangwa undi mu ikindi gihangange kiza gusimbura ubiri muri Kongo yaje kwitwa Zaire nyuma ibyo byose byari byo urumva kuzukaza wenda muri misiyo yawe harimo Zaire cyangwa se Kongo icyo gihe ukagira amahirwe ugahita ufatana n'u Rwanda na rwari rurimo hafi aho ngaho nta gihombo abafaransa bari bafitemo byari kuborohera byongeye ko kira gihe wenda muri geopolitike ntabwo Kayibanda ntiyumvikanaga na Mobutu abafaransa batangiye kwiyegereza Mobutu yatangiye kuba umuntu wabo kwa ababirigi batangiye guhunga ariko Kayibanda na Mobutu ntibakoranaga ibyo rero bikwereka impamvu bashakaga umuntu utazabateza ibibazo mu gihe cyose bazaba bari no muri Kongo bakagira rero iyo influence niko mbitekereza niko mbibona mu iyo shusho y'impamvu baje mu Rwanda wenda n'ibindi byakurikiye ariko mbere na mbere misiyo ya mbere numva ariyo ngiyo yari ibazanye wagirango ariko wagirango ahari u Rwanda nirwo rwari rworoshye ugereranyije wenda n'ibindi bihugu byari biri mu karere kuko urebye aka karere ka Afurika y'Iburasirazuba kakoronijwe cyane n'Ubwongereza za Tanzania Kenya Uganda so urasa nkaho usobanura yuko u Rwanda ari rwo rwari rworoshye kurusha ibyo bihugu bindi ni nkuko Ubwongereza kwinjira muri Tanzania byari kuborohera kurusha uko bakwinjira mu Rwanda nduvuga ngo abanyarwanda bari basanzwe bari systeme y'igifaransa deja byumvikane kwa n'undi mubano wari usanzwe buriya n'abayihaye imana benshi baje mu Rwanda benshi harabavaga mu bubiri n'abavaga mu Faransa akenshi abaga ari muri izo ntuze byiri cyangwa se ari mu Busuwisi ariko muri mu bihugu bikoresha igifaransa muri Europe nkunganiye gato yego wumvise muri documentaire ko hari
bibanze cyane kukubaka igisirikare. Aba Fransa bava muri Afrika bagenda bagarutse bambaye urundi ruhu, bakabwira aba president bahari ati ntimuzubike ntimushire nguvu mu gisirikare, tuzabacungira umutekano. Muri Afrique de l'Ouest bari bafitemo base militaire eshanu, ariko hano muri Afrique centrale urumva warufite Kenya na Tanzania ntibari kujyayo. Mu Rwanda bavugaga iki France ni Burundi na Congo. Kwinjira mu Rwanda nta yandi masezerano basinye bihuta yari amasezerano ya gisirikare. Tuzabubakira igisirikare, ariko iyo tufite igisirikare urumva ko dufite umutekano w'igihugu. Ni dushaka guhindura ubutegetsi bizatworohera. Ni yo point ikomeye yo kuvuga iti muvuga igifaransa, turabashaka muri UN kugira ngo muzage mutora ibyo twababwiye, muzinjira no muri francophonie. Ni tubara turi kumwe na bagenzi bacu Amerika n'Abongereza n'Abarusiya, twe tuzaga tubabwira ko muri Afrika dufite umubare w'ibihugu ibi n'ibi n'u Rwanda rurimo. Ngira ngo ariko Serge urebye uyu mubano ubufaransa bwarawurinze cyane, kugeza ubwo noneho bwana umuntu yavuga ko bwanishoye mu bwanatangiye noneho gukingira ikibaba amakosa yakorwaga na leta ya Habyarimana, nk'uko Ferdinand bigarutseho Habyarimana yaje kujya ku butegetsi nkeka yuko ashobora kuba n'ubundi yarafashijwe n'ubufaransa icyo gihe. Amaze kugera ku butegetsi bitewe ahari n'uko ubufaransa bwashakaga uwo mubano cyane, bwemeye no kumushyigikira no mu byo yakoze. Ngira ngo umuntu yakwibaza kuki ubufaransa bwahisemo no kwirengagiza amakosa yakozwe n'ingoma ya Perezida Habyarimana. Urakoze cyane. Ngira ngo kuba ubufaransa bwahisemo kwirengagiza amakosa ya Habyarimana ntabwo ari uko butayabonaga, bwarayabonaga, kandi kuba bwarayirengagije si uko bari bafitanye ubucuti buhambaye, tuvuge ngo babikora ubucuti. Buriya iyo urebye mu bya diplomasi, buri gihugu cyose giharanira inyungu zacyo. Ubufaransa kuba buri mu Rwanda bwari buhafite inyungu cyane, ari nayo mpamvu bwakomeje gushyigikira Habyarimana no mu byo yakoraga ubona bidakwiye. Naguha nk'urugero, kuba ubufaransa bwari kubura cyangwa bukitandukanya na Habyarimana mu byo yakoraga, byari kuvuga ko bubuze influence mu bihugu byari bifite. Tite nibyo yaravuze avuga ati niba tugiye muri Loni tuvuga ko dufite ibihugu ibi n'ibi, dufitemo influence cyangwa dufitemo ijambo. Rero kuba u Rwanda ruvuyemo hari icyo bivuze, ari influence yabitakaye. Ikindi ni ku bijyanye n'amasoko, ugira ngo wamaze kubona ko mu mwaka wa mbere Habyarimana yagiye ku butegetsi yabaguriye imodoka 12 za gisirikare harimo n'indege ebyiri. Ni isoko bari bafite, bari hafite isoko mu bya gisirikare cyane cyane mu gihe n'ibikoresho. Ariko ku buryo buriya mu mibanire y'ibihugu buri kimwe kireba inyungu zacyo. Iyo urebye ibyakorwaga na leta ya Habyarimana, amakosa yagiye akorwa n'iyo leta mu bihe bitandukanye akanengwa ku buryo bugaragara, ukeka yuko inyungu ubufaransa bwabonaga mu Rwanda icyo gihe zari zihagije ku buryo bufata risk, niko navuga, yo gushyigikira Perezida Habyarimana, kuko byashoboraga kubugiraho ingaruka mbi cyane. Ngira ngo buriya muri diplomasi cyangwa muri politiki, buriya ikintu cya mbere kirenze n'inyungu y'amafaranga ni influence na ideoloji ufite mu gihugu runaka. Kuba watakaza ideoloji, niyo mpamvu ubona uyu munsi ibihugu nk'Ubufaransa n'Industrie bidashaka kuva muri Mali, bidashaka kuva muri West Africa. Niyo mpamvu ubona bikiyatsimbare, ntabwo ari uko bihakura ibintu byinshi by'agaciro biremereye, ahubwo iyo influence. Tuvuge niba ugiye muri Loni upropose umushinga runaka, bya bihugu ufitemo influence bivuze ko biri bugushyigikira kuri icyo gitekerezo cyawe. Ikindi buriya Abafaransa bashoboraga gutererana Habyarimana iyo babona n'ubundi umuntu uri kumurwanya ashobora kuza bagakorana neza. Ariko wibuke ko icyo gihe RPA yarwanyaga Habyarimana yavugaga icyongereza, bavugaga ko bavuye Uganda. Bamwengera ngo na Habyarimana yagiye atakiba Ubufaransa inshuro nyinshi, avuga ko yatewe n'abanyamahanga bavuga icyongereza. Uri kumva Ubufaransa ntabwo bwashakaga ko mu bihugu bifite bugenzura hagira igihinduka, hakaza leta ishyiraho icyongereza, hakaza leta iri muri sisiteme y'Abongereza cyane kurenza Abafaransa. Byari bivuze ko ari kwa gutsindwa kw'Abafaransa muri Afurika. Ikindi buriya Ubufaransa bwari bubizi neza ko RP ifashe ubutegetsi
gukorana na habya na Mobutu ari muri Congo amahirwe yabyari hasi cyane kuba rero Rwanda rutakorana na Congo hari cyo byari bivuze kinini cyane ku Faransa bigendanye n'inyungu bwari bufite muri Congo n'ubundi ni muri ubwo buryo ntabwo kuba baramuhishiye ari urukundo rundi bamukundaga ntabwo kuba baramushyigikiye ari uko batabibonaga amakosa ari gukora bari babiza ariko batsimbarara ku nyungu bari bafite muri aka karere ndetse banarenzaho banabirutisha peut-être umuntu yakunganira urumva hari iriya bitagabo ngo ni demokarasi ngo ni umubare w'abantu abahutu nibo benshi nibo bagomba gutegeka abafaransa nabo bakoze amakosa abiri akomeye cyane muri icyo gihe kuba batigeze basesengura neza FPR niki FPR irarwanira iki babise ngo ni abanyamahanga ariko ngira ngo aho ngaho umuntu ashobora no kwibaza ntabwo babisesenguye neza cyangwa barabyirengagije ntabwo babisesenguye neza uri ambasaderi uyu munsi w'ubufaransa mu Rwanda Antoine Anfre muri 90 yari diplomate i Kampala biragaragara ko ibyo yatangagaho raporo ibyo yaganiriye n'abayobozi ba FPR i Kampala ibyo yabonye ibyo yumvise uko abyanaliza babishize ku ruhande bo bakavuga n'abagande bateye u Rwanda ikindi nuko bavugaga ngo ni minoritaire n'abasirikare 300 cyangwa 450 ntibashobora gutsinda ingabo za Habyarimana na cyane ko banazifashaga ni nako banavugaga bati tuzamufasha ku buryo bariya tubasubiza Uganda urumva iyo assessment deja bayikoze nabi ariko baranatsimbarara kuri ideologie biriya Serge yavugaga hano ni influence y'igifaransa iki gihugu turagishaka kivuga igifaransa ngira ngo bariya baturutse Uganda bazaza bavuga icyongereza bakibagirwa ko baje ari abanyarwanda bavuga d'abord ikinyarwanda ngira ngo ibyo ni nabyo byarushijeho n'ubundi gusunikira leta ya Habyarimana kurushaho gutegura genocide yakorewe abatutsi mu gutegura genocide urumva ko bitwajije ya matwara ya parme hutu abahutu turi benshi abahutu turatewe Habyarimana wibuke ko 90 igera 70 qu'est-ce que je raconte 87 n'umunane igihugu cyarimo inzara za gikongoro na nyamata abantu bapfaga n'inzara abantu barwaraga bwaki mu Rwanda igihugu cyari mu maboko y'akazu amafaranga yose afashwe n'abari mu kazu iriya crise ituma abantu bamuvaho nabo yitaga ngo ni rubanda nyamwinshi bari bamuvuyeho rero intambara imuha iyo pretext urwitwazo ngo kuvuga ngo dusubize abahutu hamwe bazana rero za ndirimbo za parimutu ariko ngira ngo aho ngaho nari nkomoje nda kwitegurwa rya genocide ntubona yuko kuba perezida Habyarimana yari afite uko gushyigikirwa cyangwa iyo backing y'igihugu gikomeye nk'ubufaransa byarushijeho n'ubundi gutuma leta ye navuga ngo igire ubwinyagamburiro cyangwa se icyo na uburenganzira bwo kurushaho n'ubundi gushyira mu bikorwa umugambi wo gutegura genocide ko nk'uko tubizi ni leta n'ubundi yateguye genocide yakorewe abatutsi Colonel Jean Varé hari perezida Macron aje mu Rwanda yazanye n'umuwari attaché militaire kiriya gihe Colonel Jean Varé yavuze ikintu gikomeye aravuga ati nagiye kubonana na chef d'état major wa kiriya gihe ngira ngo yitwaga Nsabimana yari mwene wabo wa Agata aravuga ati muduhe ibikoresho turangize burundu ikibazo cy'abatutsi biramushoka cyane ati turashaka kubarimbura turangize rimwe na rimwe urumva ko uwo mugambi wa genocide wari uhari yego FPR niza izasanga bene wabo hano
niyo ideoloji yari hari rero reka twebwe naho byabananiye byarabananiye muri 90 bashiraho multipartisme MDR yaravutse havuka PSD Habyarimana yari yabuze abambari ni naho ubona iri ya diskuru yagiye ifata ubukana bigira naho amashaka acikamo ibice abapawa bagikwabo nabandi bagikwabo Ferdinand hari ikintu kimwe cya ntago navugana ngo cyaratunguranye ariko nubwo leta y'Ubufaransa ari ikigikiye Habyarimana cyane muri biriya bihe mu gihe cy'amasezerano ya Arusha yaragamije kugarura amahoro muri biriya bihe Ubufaransa bwarayashyigikiye hari ababifashe nkaho bwatabye mu nama Perezida Habyarimana icyo ngicyo ukibona ute hoya ntabwo wenda ku ruhande rumwe Habyarimana wenda siko yabishakaga kuko we yashakaga ko bamuha intwaro nyine nicyo cya mbere yagiye we yiyumvaga ashaka kugira ngo asinde mu buryo buri bwa gisirikare ariko kuyashyigikira ahubwo byari ku Bufaransa byari kugira ngo bagabanye pressure kuri Habyarimana ya pressure ya y'ingabo ku gisirikare cyo cyakirimo cy'igisa n'ikiri gutsindwa kiri gutsindwa ku rugamba FPR yafashe ibice byinshi by'igihugu yigeze no kuzigera hano hafi Shyorongi byaragaragaraga nkeka ko ubwo abafaransa bo bari barangije kubibona ko igisirikare cya Habyarimana kidashobora kuzahangana na FPR ibyo byo barabibonaga n'uno mukusa naho bagabanya umurindi wa FPR batangira kujya mu biganiro twebwe tujye mu biganiro birumva ibiganiro ikintu cya mbere mukora no gusinya amasezerano hagarika imirwano nta kumwarwara muri kuganira baragende babanza basinya yinuze noneho we batangira kumushyira kuri pressure wowe emera bimwe na bimwe kuko nabwo ntabwo babyemeraga byose hari byo FPR yasabaga Habyarimana na muribuka ko ari nabyo bagusora bimwe yavuze avuye Arusha hari byo bavugaga we ntabyemera nkabira by'igisirikare kuvanga igisirikare benshi bo ntibabyumvaga ariko ku ruhande rw'u Faransa bwo bwashakaga ko kuko na president Mitterrand yigeze kubivuga aravuga ngo bari kumubaza ngo impamvu yashyigikiye Habyarimana kuvuga ngo ariko nibo benshi ni abantu bangana 80 ubundi demokarasi ni iki demokarasi nabo benshi nyine ni nabo benshi urumva bo bashakaga ko nubundi hakomeza mu Rwanda hakomeza kuyobora umuhutu kuko niyo bafataga kandi nk'ahari benshi kandi nto byari kuborohera gukomeza gukorana na Habyarimana wari inshuti yabo bari bamaranye igihe kurusha kujya kwensara hundi muri icyo gihe urumva bari bamaze kubona ko batagifite ubushobozi kuko FPR ifite umurindi ukomeye bigaragara ko kwisubiza inyuma bigoye hagarika bigoye biragoye niba batagira ibyo bemera iri gusaba ntirahagarika imirwano nidahagarika imirwano nta mahoro Habyarimana arabafite okay reka tumwemere tugire ibyo twemeranya bimwe ariko Habyarimana akomeza bari umuntu wacu hari yatubajerereme imbere aho kugira ngo babe bari hanze nkeka ko ariyo mpamvu bakomeje kumushyigikira bakavuga bakazana amasezerano ya Arusha aho kugira ngo baruzinge byose aho ko byose bimeneke reka duhitemo dukeya dufata noneho turebe ko wenda byakomeza ubwo turaho turi kwiga izindi tekniki hari n'iyindi element Arusha baganira hazaga abadiplomate b'ibihugu byinshi hazaga abanyamakuru ukumva muri ba bantu bashigikiye Habyarimana amasezerano ya Arusha yavugaga ko transition izaba amezi 22 mugahita mukora amatora bari bazi neza ko ni amatora najyaho Habyarimana ari butsinde demokrasi niyo izabitsinze ati rero reka ndemeranya n'icyo cyo kuvuga igisirikare cyatsinzwe abasirikare baba Faransa ubu basigaye bandika ibitabo bavuga ko bahaye aba XFAR ibirwanisho birabananira ntibari bazi kurwana ibyo aba Faransa bageze naho nabo bajya kurwana nabo binjira kuri front ati turajyayo ariko XFAR nta musimamo bafite yego reka rero dufate ya nzira y'ubutamoso tuzayite demokarasi tumufashe igisirikare
byo kuvanga ingabo tuzareba buhoro buhoro ariko byitwe ko ari demokarasi tuge mu matora vuba vuba ayatsinde Habyarimana atsinde rero integration ya FPR Habyarimana azagume ayikontrol wenda ari kindi abantu bagomba guta basobanukirwa neza urumva hari abashobora kukomeza kumva ngo igisirikare cy'igihugu gitsindwa gite cyaratsinzwe byaragaragaye ariko nanone habeho kumva ko mbere na mbere igisirikare cy'u Rwanda cyakimaze imyaka hafi 30 buri kigero 30 nta ntambara abasirikare nta ntambara bahura nayo ngira ngo nta n'imyitozo wenda bino byo kuvuga ngo barabohereza hanze kujya uretse kujya kwiga mu mashuri ano ecole supérieure militaire zo mu Bubiligi na hehe ariko FPR yari yateye zari ingabo zimwe zivuye kurwana muri ngira Mozambique hari ngira ngo barwanye intambara rero kwa Museveni zose barazirwanye bakabafite bafite bamenyereye kurwana ikindi bari bafite ikintu gikomeye barwanira ibugande bari bari kubita ko atarabaturage babo bari kwirukana mu nabo bari babizi ko ari impunzi n'ubusanzwe batangiye kubishisha Museveni nawe arimo gushaka uburyo bwose abikuraho avuga ati nyine agenda abekarita cyangwa se abo muri make ntabwo sekirite yabo ari wize bari bafite impamvu bavuga turi abanyarwanda tugomba kurwanira icyo gihugu tukakibona hari undi wari wicariye avuga baje nyine urumva kurwana uvuga ko nutsindwa ntayandi mahirwe urabufite nundi uri kurwana wabotoka nidutsindwa turajya niwacu tuya guhinga ibijumba nta kibazo ibintu birakunda urumva rero abantu byari hari harimo ntuzi hari harimo n'abafaransa niwe bafasha gute kurwanya umuntu uzi kuri kurwanya na mwene wanyu n'ubusanzwe nabyo ni ikintu wumva ko kidafite rezo ikindi buriya gikomeye abantu okay abantu bazi iby'intambara bajye bavuga nubwo nta kimenyetso kiri scientifique kibihamye bavuga ko buryo y'urwanda nta koze y'ukuru urwanira nta uri mbese uri mu mafoto rero uri mu mafoto biragoye ko niyo ntambara uyitsinda ngira ngo icyo nacyo cyajemo kuba bararwanaga mu mafuti kuba nta kintu kizima barwaniraga ngira ngo wenda ariko si n'intambara gusa ahubwo ikintu cyose iyo gikora udafite iyo motivation yo pushinga biba bigoye ko wagera ku musaruro ukwiriye reka rero mbere yuko dukomeza tubanze twumve icyegeranyo cya kabiri nitugaruka turaza dusesengura ku bijyanye noneho n'uburyo uyu mubano wagiye uhinduka tunarebe icy'abayobozi batandukanye cyane cyane ku ruhande rw'Ubufaransa bagiye bavuga kuri uyu mubano w'Ubufaransa n'u Rwanda ndetse tunarebe n'icyo ibi ngibi bisobanuye mu bihe biri imbere reka rero tubanze dukurikiranye iki cyegeranyo tariki ya mbere ukwakira 1990 ingabo za FPR inkotanyi zatangije urugamba rwo kubohora u Rwanda iki gitero cyakurikiye ukwinangira gukomeye kwa leta ya Habyarimana ubwo yatangazaga ko 200,000 by'abatutsi bari mu buhungiro mu mahanga batemerewe gusubira mu gihugu cyabo kuko cyuzuye twatewe n'abantu bambaye impuzankano zisa nk'izi ngabo za Uganda ni abantu babarirwa hagati y'5,000 n'8 binjiye mu bajyarugura shyira uburasirazuba by'igihugu bagana mu murwa mukuru ubwo FPR inkotanyi yatangizaga urugamba rwo kubohora igihugu Ubufaransa buri mu bihugu bya mbere byatabaye bwangu Habyarimana ingabo zabwo zijya gufasha inzira bwoba mu kiswe Operation Norrois nasabye Ubufaransa kudutera inkunga mu buryo bwa diplomasi kugira ngo twumve neza icyo abo bantu bashaka ndetse no kutwoherereza ubufasha mu bya gisirikare kugira ngo bahagarike gushotora u Rwanda izo ngabo zakomeje kuhaba ubwo imirwano yahagararaga ariko ubutumwa bwazo busa nk'ubuhindutse zijya mu byo gutoza intera hamwe n'ingabo za leta kandi icyo gihe Ubufaransa bwari bufite amakuru ahagije y'uburyo imyitozo ingabo zabo zitanga ikoreshwa mu kwikiza abatutsi Ubufaransa kandi bwarushijeho kongera inkunga bwateraga leta ya Habyarimana mu bijyanye n'igisirikare harimo intwaro n'ibindi Ubufaransa n'u Rwanda byasinyanye amasezerano y'ubufatanye mu bya gisirikare kuko bwanabikoze mu bindi bihugu bisaga 20 hashingiye kuri ayo masezerano Ubufaransa bwatangiye gutoza igisirikare cy'u Rwanda twabikoranaga na leta yemewe n'amategeko ni leta yemewe n'umuryango wa Afrika yunze ubumwe ndetse yemewe na Loni reconnue par les Nations Unies
uretse ubufasha mu gutegura genocide yakorewe abatutsi. Ubufaransa bwagize uruhare mu gutorokesha abayigize mu ruhare banyuze mu mashyamba y'icyahoze ari Zaire. Tariki ya 9 Mata 1994. Ubufaransa bwohereje ingabo zabwo mu Rwanda guhungisha abafaransa bari bahari basiga ibihumbi by'abatutsi mu maboko y'intere hamwe n'ingabo za leta. Ntibyatinze nyuma y'amezi abiri. Muri Kamena 1994 icyo gihugu cyagaruye ingabo zacyo mu Rwanda. Ziza mu kiswe Operation Turquoise yari ifite inshingano zo gutabara abahigwaga. Intego nyamukuru ya Operation Turquoise yari igamije kurinda impunzi zari zarahungiye mu majyepfo y'iburengerazuba bw'u Rwanda. Icyakora byagaragaye ko ubwicanyi bwakomeje kuba mu bice byari birimo ingabo 2500 z'Abafaransa, ndetse umugambi wa Operation Turquoise uza kumenyekana kuko yari igamije gufasha abasirikari bari inkora mutima z'Ubufaransa guhunga ubutabera. Igitangaje n'uburyo Ubufaransa bwari buzi neza ibyaberaga mu Rwanda ariko bukabyima amatwi. Bernard Kouchner wabaye ministre w'ububanyi n'amahanga w'Ubufaransa mu 1994 yari umudepite. Kouchner numwe mu bashinze imiryango Médecins Sans Frontières na Médecins du Monde. Mu gihe cya Genocide Bernard Kouchner yageze i Kigali inshuro eshatu. Muri 2018 yabwiye ikinyamakuru Rokuruwa ko amaze kubona uburyo leta yicaga abatutsi bunyamaswa, yabimenyesheje Perezida Mitterrand undi akamwita umusazi. Raporo Duclair iherutse gushyirwa hanze n'Ubufaransa na Raporo Muse yakozwe n'impuguke zashyizweho n'u Rwanda zombi zagaragaje uruhare rw'Ubufaransa mu mugambi wa Jenoside yakorewe abatutsi. Nubwo Ubufaransa bwabyemeye nyuma y'imyaka 27, abayoboye Ubufaransa bose bagiye baruma bahuha iyo byageraga ku ruhare rw'icyo gihugu muri Jenoside yakorewe abatutsi. Ni nacyo cyagiye kirakaza u Rwanda kugeza ubwo mu myaka ya 2008 ruciye umubano nabwo. Duhereye kuri François Mitterrand wayoboraga Ubufaransa ubwo Jenoside yakorwaga. Aho kwamagana ibyakorwaga na leta ya Habyarimana yamubereye nk'umubyeyi wa batisimu amutera inkunga mu bishoboka n'ibidashoboka. Umugambi wo gutegura Jenoside Mitterrand yawumenye mbere ariko yica amatwi akomeza gufasha leta ya Habyarimana. Mu gushyingwa 1994 hashize amezi ane Jenoside ihagaritswe. François Mitterrand ntiyigeze atumira abayobozi bashya b'u Rwanda mu nama ya 18 ihuza Ubufaransa n'ibihugu bya Afurika bikoresha Igifaransa yabereye muri Biarritz. Iyo nama abanyamakuru babajije Mitterrand icyo avuga kuri Jenoside mu Rwanda, asubiza yumvikanisha ko mu Rwanda hatabaye Jenoside imwe. Muravuga iyihe Jenoside banyakubahwa? Muravuga iriya Abahutu bakoreye Abatutsi cyangwa iy'Abatutsi bakoreye Abahutu? Tariki ya 13 Mutarama 1998. Ikinyamakuru The Independent cyanditse ko hari ubwo Mitterrand yigeze kuvuga ngo mu bihugu nk'u Rwanda Jenoside atari ikintu kidasanzwe. Mu magambo atandukanye Mitterrand yagiye avuga ku Rwanda, nta namwe yigeze agaragaza kwicuza ku ruhare rw'igihugu cye. Muri Gicurasi 1995 Mitterrand yasimbuwe na Jacques Chirac wo mu ishyaka ry'aba Republike. Ku butegetsi bwe bwarangiye muri 2007, aho kuba ubusano umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa bwarushijeho kuwuhuhura, Chirac agifata ubutegetsi yahise agaragaza uruhande rwe ku buyobozi bushya bw'u Rwanda, kuko mu nama yahuje Ubufaransa n'ibihugu bya Afurika bikoresha Igifaransa yabereye muri Benin 1995 yanze gutumira u Rwanda, ahubwo inama ifungurwa n'umunota wo kwibuka Perezida Habyarimana. Chirac yakomeje gukina mu ibanga amacenga agamije kugaragaza isura mbi y'abayobozi b'u Rwanda nyuma ya Jenoside. Umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa wari usanzwe ucumbagira wahumiye ku mirari muri 2006 bw'umucamanza Jean-Louis Bruguel. Yasohoraga impapuro zita muri yombi abayobozi bakuru b'u Rwanda abashinja kugira uruhare mu ihanurwa ry'indege ya Habyarimana. Ibi byarakaje cyane u Rwanda ruhita rucana umubano n'Ubufaransa. Ubutegetsi bwa Chirac bwasimbuye n'ubwa Nicolas Sarkozy muri 2007. Sarkozy yagaragaje ubushake bwo gutsura umubano n'u Rwanda ariko akaba urubwinyagamburo, dore ko benshi mu bikomerezwa byo kwa Mitterrand bari bakiri mu buyobozi. Sarkozy yakomeje guhanyanyaza muri 2009 umubano w'ibihugu byombi wongera kubyutswa. Sarkozy yaje mu Rwanda muri Gashyantare 2010 asura urwibutso rwa Jenoside anemera amakosa igihugu cye cyakoze. Niwe perezida w'Ubufaransa wari uje mu Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ce qui s'est passé ici oblige la communauté internationale. Ibyabereye hano bikwiriye gutuma umuryango mpuzamahanga n'Ubufaransa burimo batekereza ku makosa bakoze yatumye batabasha gutabara no guhagarika iki cyaha ndengakamere. Muri Nzeri 2011, Perezida Paul Kagame nawe yagiriye uruzinduko rwa mbere mu Bufaransa bishimangira ubushake hagati y'ibihugu byombi mu kuzahura umubano. Ubutegetsi bwa Sarkozy bwarangiye muri 2012 ibintu bitangiye kujya mu murongo hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa ariko byongera gukonja ubwo yasimburwaga na François Hollande. Hollande yagiye ku butegetsi ku iturufu y'ishyaka ry'abasosiyaliste ari naryo ryari ku butegetsi mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Nubwo ku butegetsi bwe hagiye haba ibimenyetso bigaragaza umubano mwiza, ntiyigeze ashaka kwemera uruhare rw'igihugu cye mu byabaye mu Rwanda. Icyakora ku bwa Hollande muri 2014,
Urukiko rwo mu Faransa rwakatiye kapiteni Simbikangwa Pascal igifungo cy'imyaka 25 kubera uruhare rwe muri genocide. Ni urubanza rwa mbere rwari rubereye muri icyo gihugu rurimo ushinjwa genocide yakorewe abatutsi. Nyuma kandi muri 2016 ubutabera bw'u Faransa bwatangiye gukurikirana Octavien Ngenzi na Tito Barahirare bahoze ari ba burugumestri mu gihe cya genocide. Ubundi bushake bwa Hollande bwagaragajwe no gushyira ahagaragara inyandiko z'u Faransa zifite aho zihuriye n'u Rwanda mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi. Icyakora hakomeje kuba urwijiji mu mubano w'ibihugu byombi, kuko nko mu muhango wo gutangiza kwibuka ku nshuro ya 20 genocide yakorewe abatutsi nta muntu uhagarariye u Faransa wigeze ahagera. Guhera muri 2015 u Faransa bwamaze imyaka 6 budafite ambasaderi mu Rwanda. Nyuma yuko Michel Fresco wari ubuhagarariye yarangirije igihe cye ntiyoherezwa undi. Ubutegetsi bwa Emmanuel Macron bwazanye icyizere n'itandukaniro ry'abayoboye u Bufaransa bose nyuma y'igihumbi 1994. Muri Gicurasi 2018, Perezida Kagame yasuye u Bufaransa aganira na Perezida Macron mu Kuboza uwo mwaka. Abacamanza b'u Faransa bahagaritse iperereza ku ihanurwa ry'indege ya Habyarimana ryari imaze imyaka 20 rihora ritera umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi. Mu kugaragaza ukuri ku ruhare rw'u Faransa ku byabereye mu Rwanda, Perezida Emmanuel Macron yashyizeho komisiyo y'impuguke icukumbura uruhare rw'igihugu cye kuva mu 1990 kugeza mu 1994. Raporo yakozwe n'iyo komisiyo niyo yabaye intandaro y'umwuka mwiza uri hagati y'ibihugu byombi, kuko yaharuriye inzira uruzinduko rwa Perezida Macron mu Rwanda muri Gicurasi 2021. Avec humilité et respect. Mpagaze aho imbere yanyu nciye bugufi kandi niyorohejwe. Ndazanywe no kwemera uruhare rwacu. Kwemera aya mateka n'uruhare rwacu ni ikinyimenyetso kidashitikanywaho. Tubikoze ku bushake kandi turabyikorera. Ni umwenda ku nzira karengane nyuma y'igihe kirekire ducecetse, ni impano ku bakiriho bagifite ububabare baramutse babitwemereye. Nkuko mubyumva rero, umubano w'u Bufaransa n'u Rwanda nyuma ya genocide wagiye ugorana cyane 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 bitewe n'abayobozi b'igihugu cy'u Bufaransa bagiye bagaragaza imyitwarire yiganjemo iyo guhakana uruhare rw'igihugu cyabo mu mateka yabaye mu Rwanda arimo na genocide yakorewe abatutsi. Ferdinand, icyo umuntu yahita yibaza, kuki u Bufaransa bwagowe no kwemera uruhare rwabwo mu mateka yabaye mu Rwanda arimo na genocide yakorewe abatutsi? Tuzi yuko nyuma ibihugu byinshi byagiye byemera uruhare rwabyo bimwe ndetse bikanasaba imbabazi, ariko u Bufaransa bwakomeje kugenda biguru ntege nubwo uruhare rwabwo mu by'ukuri rwagaragaraga. Ni iki cyatumye u Bufaransa bwifata cyane? Nuza kureba ibindi bihugu byasabye imbabazi, akenshi byagiye bisaba imbabazi z'uko ntacyo byakoze. Ntabwo byagize bisaba imbabazi z'uko byagize mu ruhare. Buriya kugira uruhare ni ikintu gikomeye. N'umuntu akenshi wo mufatanye igihanga afatiwe mu cyuho hari ubwo abanza guhakana ko atari we wabikoze, cyangwa se nawe ataza ibyo bintu aho ibyo afatanywe bivuye. Kubona igihugu nk'Ubufaransa rero cyashinjwe icyaha nka genocide, icyaha cya mbere gikomeye, ni kimwe mu bihugu byashyizeho Roni muri 1945. Icyo gihe muri 1945 babishyizeho nyuma hamaze kuba ya genocide y'Abayahudi. Imwe mu ntero zabo nuko bitazongera ukundi, genocide itazongera. None icyo gihugu cyagize uruhare mu ishingwa ry'uwo muryango nicyo kibaye cya mbere mu gushyigikira genocide ya kabiri yakurikiye iyo bashinze Roni bashaka kurwanya. Ni igisebo ku rwego mpuzamahanga. N'uyu munsi nubwo basabye imbabazi bemera responsabilité mu mateka yageje kuri genocide yakorewe abatutsi, ariko nibyo bavuga complicité. Ntabwo muri rapport de Claire birimo. Ese Ferdinand, utekereza yuko kwanga gusaba imbabazi atari cyo gisebo kurusha kwemera kuzisaba? Imbere wenda titaraza kubitubwira neza nk'umuntu wabaye mu Bufaransa uzi imyumvire y'Abafaransa cyane wenda kurusha twe tubirebera hanze, biragoye kujya gusa kwemera. Buriya ni ugutsindwa ko basanzwe bafite influence muri Afrika mu bihugu mpuzamahanga. Kumva rero bagiye igihugu cyakoze genocide, ni izihe valeri kizongera ku exporta hanze nk'igihugu kiba ko kigirengera uburenganzira bwa muntu, liberté d'expression, ibintu nk'ibyo ngibyo, ngira ngo hazamo uko kwitinya. Ntabwo bashaka kubyemera no kwitinya gusa. Abafaransa bafite ikintu bavuga ngo Ubufaransa ntibushobora kwibesha ku kintu. Confidence yabo niyo kuva kera. Ibyo bakoze muri Algeria muri 1962 na n'ubu biracyari igitotsi mu mibanire y'ibyo bihugu bibiri. Abafaransa ni gusaba imbabazi ni ibintu biri kure cyane
Ku kuvuga ngo ni igihugu cy'igihangange haruka kuvuga ngo ibyo twakoze muri Afrika nyine ni mubaba ni mubirabura ariko uko biyumva bo ko bumva ko ari ubu France ntibashobora kwibeshya ariko Serge ngirango icyo kintu titeravye ngirango wenda mwungane ubwo tukira nakome wigize kumva ko hari naho Jacques Chirac ubwe yavuze ngo genocide kuba yaba mu Rwanda cyangwa ibyahabaye n'imitera n'imitera wabivuze bari abirabura n'abantu birashoboka ko batica niba bicanye urumva ni ibintu bisanzwe kuri bo ngira ngo Perezida Kagame ariko Mitterrand kumugarukaho urebe na urakoze Ferdinand kuvuga ko nabaye mu Bufaransa nanakurikiranaga na politiki cyane Mitterrand afite ko yashigikiye ibyo bise guverinoma ya Vichy babandi bisha batanze abayahudi Mitterrand afite medaille pete yamwambitse pete ni igicibwa mu Bufaransa Mitterrand afite ukuntu yagiye acenga muri carrière politique ye bigiraho yigira inshuti y'abana b'abayahudi ba Jacques Attali na ba Badinter ariko akagumana ubundi bushuti na bitwa ba Busquet intera hamwe z'abafaransa icyo kintu rero kuba agifite muri we akaza no gushyigikira guverinoma yakoze genocide mu Rwanda urumva ko atashoboraga kuri we bwite atashoboraga kwemera icyo kintu no kuvuga kwemera kimwe no kwemera ibindi ntiyigeze yemera uruhare uko yagiye kubana n'abantu babaga Vichy hariya kwa Pétain Maréchal Pétain de Gaulle ari kurwanira ko ubufaransa budafatwa n'abadage Vichy yakoranye na Hitler Vichy niyo yatanze abayahudi barinze kurindira ko iterapfa muri 1995 niho Chirac yemeye uruhare rwa leta y'Ubufaransa muri deportation y'abayahudi Mitterrand yari yaranze ko icyo kintu bakivuga akanabyita ngo ni guerre civile murashaka guteza guerre civile mu gihugu iyo psychologie umaze kuyumva ubona impamvu yatsimbaraye kuri Habyarimana we nibyabaye agashaka kubitesha agaciro na nyuma yuko bibaye ariko Serge twabonye usibye wenda na Macron Emmanuel Macron yoboye mu France hari n'aba president Sarkozy ngira ngo nawe yari yagerageje ariko by'umwihariko ku butegetsi bwa Macron nibwo twabonye intambwe ikomeye yatewe n'u Bufaransa mu kugerageza gusubiza ku murongo umubano wabwo n'u Rwanda ariko ibyo bituruka n'ubundi kukuba u Bufaransa bwaraciye bugufi bukemera uruhare rwabwo muri genocide uyu Macron Emmanuel Macron n'uwuhe mwihariko yari afite ugereranyije n'abo bandi twari turimo kuvuga ba Mitterrand batabyemeraga kuki we noneho yabonye ko ari ngombwa akemera gukora icyo abandi bari barananiwe ngira ngo nubireba neza tubanze turebe n'abananiwe kubera iki bananiwe nujya kureba urasanga abananiwe nuko n'undi bakoranye na Mitterrand icyo gihe bari muri guverinoma y'ubwo byabaga bivuze ko kwemera genocide bivuze ko nabo babigizemo uruhare mu buryo buri directe nureba icya kabiri uri busanga ari abantu bagiye bajya ku butegetsi n'ubundi hakiri abantu benshi bo mu ishyaka rya Mitterrand ku buryo nta jambo bari bafite cyane ryatuma bahindura ibintu rero kuri Macron navuga ko yaje ari umuntu ufite ishyaka rye ari umuntu ufite imyumvire mishyashya ari umuntu ubona muto ufite icyerekezo gishya ashaka kujyana mu Bufaransa kandi buriya Macron yageze ku butegetsi abaturage benshi b'u Bufaransa baramaze kumenya ukuri ku ruhare rwabo ku ruhare rw'igihugu cyabo muri genocide hari niyo pressure abaturage buriya b'u Bufaransa titaraza kwitubwira neza bari bamaze igihe basaba ubutegetsi bwabo hari n'amasosiyete civile yasabaga ko leta yabo yemera uruhare yagize muri genocide Macron yagize ubwo butwari bw'imyumvire mishyashya yari afite bwo kumva ko ashaka kuganisha igihugu cye kuri politiki ishingiye ku mana mwiza n'ibindi n'ubwubahane ariko nanone agira n'izo mbaraga
z'uko abaturage bari baramaze kumenya ukuri ku mafuti igihugu cyabo cyakoze mu Rwanda ngira ngo yabonaga ko nta kindi gisigaye ni nkaho nta yandi mahitamo yarafite n'icyo usobanura ntabwo ari kuvuga ngo nta yandi mahitamo yarafite nawe yashoboraga gutsimba ariko yabonaga ko noneho ibyiza ku gihugu cye ariko isi yose yamaze kumenya ukuri ariko abaturage bamenye ukuri ibyiza ari uko yemera amakosa yabayeho hagafatwa inzira nshyashya mu mubano w'ibihugu byombi itite iyo tuvuga ngo pressure yatumye makro yagize uruhare mu gutuma makro afata iki cyemezo twavuga yuko se wenda abandi batari bayigize bamubanjirije nabandi bayigize ariko urumva mitera avuyeho aracyafite abantu benshi bamushigikiye nabandi babandi bavuga ngo ntibindeba barahari muri muri buri societe umenye ko naho byitwa ko ubufaransa ufite demokarasi perezida w'ubufaransa afite pouvoir iruta ya perezida wa Amerika ibyo perezida wa Amerika yakora muri Amerika ntabwo bingana n'ibyo perezida w'ubufaransa akora perezida w'ubufaransa yohereza ingabo atabicishije mu nteko perezida w'ubufaransa ayobora diplomasi akayobora ingabo akayobora politique étrangère ni kwa perezida ziba ni naho muri rapport de Claire bigaragara yuko hari chaîne itari officielle yacagamo ibintu byinshi kuruta bya bindi biri officielle ministre atabizi ngirango witwa Pierre Jocks yitwaga ko ari inshuti ya Mitterrand barabipfuye ari ministre wa defense agiye kubaza undi ati ibyo bireke tuzabivuga ubutaha donc president afite ububasha burenze akagira rero agatsiko k'abantu baba muri ruhande chef d'état major particulier we secrétaire général wa Élysée witwaga Hubert Védrine bakagira na za ntwaro bagurisha bimeze nka marché noir bagashaka ama société ajya kugura intwaro bititwa ko ari ubufaransa bwahaye u Rwanda ariko hari ama document yigeze kuboneka ya banki yitwa BNP Paribas ibyo byose bigatuma haba icyo kintu cyo guhisha baha support Habyarimana Shirake hageze Shirake afite ukuntu yarashigikiwe cyane n'igisirikare pouvoir y'ubufaransa iri mu gisirikare ikaba no muri presidence no muri Quai d'Orsay ni affaire étrangère Chirac yanga kiriya kintu cyo kuvuga ubufaransa ntibwakora ikosa agendera kuri icyo ngicyo Sarkozy aje nawe wareba Sarkozy ajya muri campagne Sarkozy ni umwana w'impunzi Sarkozy se ava muri Hongrie Sarkozy ni wa muntu warwanye kugira ngo agere aho yazamuke wenyine aravuga ati nta famille nari mfite sinazamutse nk'ababandi bo muri famille runaka na runaka aza akora campagne we ayita rupture ngiye gukora uko bitandukanye nibyo ba mbere yange bakoraga avuga Chirac avuga Mitterrand avuga nabandi kugira ngo rero agaragaze ko we adakora nk'abandi il est vrai ko muri France hariho sina ni pressure cyangwa nukwerekana ukuri hari abantu banze nabo kuva kwizima umunyamakuru witwa Patrick de Saint-Exupéry yari yarahekeje operation turquoise ageze mu bufaransa bananirwa kumumanipula wandike ibyiza kuri twebwe atoya nzandika ibyo nabonye nuko nabibonye birabananira hari association yitwa Survie irimo umuntu witwa personam witwa Jean Carbonar yagiye kuri television ararira ibintu igihugu cyacu
kiri gukora mu Rwanda biteye isoni n'agahinda. Ntabwo tukiri droit de l'homme, ntabwo tukiri demokarasi. Ariko bamwima amatwi. Abo bantu wongeyeho nabandi hari abanyarwanda baba mu Bufaransa, communauté rwandaise iba mu Bufaransa, yarimo umwarimu muri kaminuza Jose Kagabo Marehemu, yaje hano aba senateur gito, irimo ba Louis Bagirisha, irimo famille ya Gautier, irimo bariya bose, buri muntu agakoresha relation afite kugira ngo agere ku banyamakuru, abanyamakuru babivuge. Hari umudamu witwa Lord de Villepia, we wagira ngo yarushije n'abanyarwanda kurusha u Rwanda, ariko hakazamo na kiriya kintu kiri mu bazungu cya freedom, fite uburenganzira bwo kutemera ibyo leta iri kuvuga. Hari ahantu mbona hari modute, kubera iki? Hari amaraporo amaONG yaje gukora hano, Médecins Sans Frontières bakoze amaraporo akomeye cyane ku gihugu cyabo, banze n'amafaranga leta yabahaga. Bari abo kwa Kushner, Médecins du Monde bavuga rero, hakaba abanyamakuru ati dufite dute kuri ibi bintu mwakoze. Umenye ko hari n'abasirikare bagezeyo bavuye muri Operation Turquoise, ati mvuye mu gisirikare, yagera hanze abaye umusivile akabivuga. Hari uwitwa Colonel Guillaume Ansel akavuga ibintu uko byakabaye. Turquoise batwohereza, batubwiye ko tugiye kwaterisa i Kigali, duhagarike avance ya FPR. Gouvernement intérimaire uziko yarahiriye muri ambasade y'Abafaransa, tuyifashe kugira ngo bagabane ubutegetsi. FPR iti ni mumanuka i Kanombe turabarasa, nta ibyo byari clair. Basaba kujya kugwa muri Congo, Kisangani, Goma, ni Bukavu. Ibyo byose abasirikare barabivuze bakanabyerekana, abasivile bakabigenderaho bakabyerekana. Rero yizimbye mu magambo, Sarkozy ahageze nawe arasesengura, aravuga ati reka nerekane akarusho. Nicyo gihe ngira ngo yohereje witwaga Claude Guéant, secrétaire général we, ngira mu Rwanda ubwire Perezida Kagame ko nshaka kuzaza. Perezida Kagame ati karibu. Ariko bari barabonanye kangahe hanze mu manama mpuzamahanga, Perezida Kagame akamusobanurira akamwereka ibintu. Sarkozy nawe yageri pare ati mundebere ibintu uko bimeze. Bamwe bakambwira ati nibyo, Kagame ntiyakubeshe, ibyo bintu nibyo. Sarkozy araza, ariko kubera biriya bintu rero bya diplomasi by'ububanyi n'ibihugu, ibihugu uko bibana bifata igihe. Sarkozy ntiyabona manda ya kabiri. Haza rero umuhungu wakuriye kwa Mitera, François Hollande, akazi ke ka mbere ava muri ENA yakoze muri presidence kwa Mitera, we n'umugore we witwa Ségolène Royal. Urumva ko bamwita héritier, ni héritier wo kwa Mitera. Hubert Védrine yaragikomeye aho ngaho, babambari bose ba Mitera baba bagarutse kuri pouvoir. Dosiye y'u Rwanda irongera ishyirwa. Hari utuntu duto bakoze, hari dosiye zari zimaze zo mu bucamanza. Uziko dosiye zacu baziblokaga mu bucamanza, umucamanza bakamwima ubushobozi, yavuga ngo aje gukora enquête mu Rwanda, ati ibyo biretse kora ibindi, n'ubutabera babwicayeho. Rero Sarkozy abavuyeho, Hollande araje. Hari n'umuntu watubwiye ati Hollande yabwiye Minafete we ati sinshaka kuzabona dossier y'u Rwanda kuri biro yange. Amuha warning hakiri imbere. Sinshaka ko muzazana ibintu by'u Rwanda kuri biro yange. Muzabigumize hirya. Kubera izo influences z'abantu babo no kugerageza guhisha cyangwa se guhishira Mitera, kubera ko nabo bari babifite. Izo preuve bizajyaga mu binyamakuru bari babifite, bikabatera ipfunwe. Umubyeyi wacu yakoze ibara. Rero c'est vrai
Macron afite umwihariko we kuba yarakiri muto kuba atigeza akora carrière politique nk'iya ba France gutorwa akaba meya akazaba député akajya muri iyo systeme ikamwangiza yaje ari mushya ni muto buriya ni umunyabwenge sana no azafite n'ishyaka rye nacyo yashinze adafite ariko urebye neza usesenguye neza ukareba ukuntu Macron yitwara ama discours akora ibikorwa arimo Macron afite vision y'igihugu ki akanavuga ati biriya bintu by'amateka tugeraho tubyemera kugira ngo dushobore kuzaganira n'ibindi bihugu kuko ntekereza yuko n'undi hari aho bigera bikabangamira inyungu z'ubufaransa cyane cyane byarababangamiye cyane akora ikintu gikomeye cyane ashiraho komisiyo y'abantu biza amateka mutwereke muri zo mpapuro za leta uko byagenze niho raporo ya Duclerc yasohotse ariko banabikora bazi neza ko hari urwanda rwasabye raporo mise muri kabine mise igitangaje nuko abo bantu batigeze bakorana ubona conclusion zirasa zifitanye sana zifite isano ya hafi bishimangira nubundi kuri kwa kuri kuko ibintu byagenze n'uruhare rw'u Burundi rero Macron agira ubwo butware bwo kuvuga mfite raporo reka ngi Kigali nge ku rwibutso kwa Gisozi nsabe imbabazi ikibazo yarazisabye ikibazo cyarakemutse ariko urabona ya vision ndi kuvuga uburayi bufite retard ku bintu bya mondialisation imibanire na Afrika iri kugenda imera nabi Macron ati sinshobora kuganira n'abanyafrika ntarakora dossier y'u Rwanda ariko urebe uyu munsi buri gihe iyo bagiye mu nama mpuzamahanga Macron ahura na Perezida Kagame Macron ahura na Perezida wa Senegal Macky Sall akora uko ashoboye akaganira na Ramaphosa abo batatu agomba kubonana nabo ushizemo na Perezida wa Union Africaine afite ama projet ari gukora ubona ahuye nibyo Afrika ishaka yo kwikura muri bya bindi byo kuvuga ngo mudufashe ntabyo gufatanya mureke dukorane business nk'abantu bako ngira ngo wenda unarebye nyuma yuko umubano w'u Rwanda n'u Faransa utangiye noneho kugenda neza cyane cyane nyuma yuko Macron asabye imbabazi hari ibintu byinshi byahindutse yaba ari ishoramari rituruka mu Faransa riza mu Rwanda ryariyongereye ngira ngo nkeka yuko ibyo ngibyo n'ubundi ari ikimenyetso cy'uko icy'u Faransa buzungukira mu kuba bwabana neza n'u Rwanda kiruta icyo bwahombaga buhitamo inzira yo guceceka ngira ngo Ferdinand ni nacyo twahita tugarukaho wenda mu gihe kiri imbere urabona iki gikorwa u Faransa bwakoze cyari ikintu gikomeye mu byukuri kandi cyagize icyo nakwita nka impact cyangwa ingaruka zikomeye ku buryo u Faransa bugaragara muri Afrika ariko mu bihe biri imbere ubona uyu mubano wenda ku ruhande rw'u Rwanda n'u Faransa urabubona ute mu bihe biri imbere ariko noneho no kugisobanuro cyo kuba u Faransa bwarahisemo gukemura ikibazo bwari bufitanye n'u Rwanda icyo igisobanuro cyabyo ku bindi bihugu bya Afrika ukibona gute Ikiza cya Macron ya nkuko titegeze kubivuga ko Macron afite vision isa n'itandukanye n'iyabandi ba president bamubanjirije ibyo ngira ngo buri wese arabibona kuko ni umuntu udafite ubwoba bwo kwemera amakosa igihugu cye cyakoze atekereza ejo hazaza kuko nawe arabivuga ngo kugira ngo twubake ejo hazaza nuko tubanza gukiranuka n'ahahise ibyo rero byo yarabikoze yasabye imbabazi muri Algeria yasabye hari biriya bikoresho byinshi bagiye biba by'agaciro mu gihe cy'ubukoroni muri Afrika bagenda babigarura muri za Burkina Faso murabibona hari gusaba imbabazi mu Rwanda kuri genocide yakorewe abatutsi ibyo byose bikwereka ko we nta kibazo afitanye no kwemera amakosa mu gihe ari guprepara ejo hazaza ariko ibyo bikajyana na biriya turi kubona muri iyi minsi byo guhangamuka cyangwa se kugabanyuka kubuhanganye bw'abanyaburayi harimo n'ubufaransa ubufaransa uyu munsi sisteme bwakoresheje isa n'ishaje iriya sisteme bwakoresheje guhera muri za 60 ni sisteme isa n'ishaje
itagikunzwe yatumye ahubwo bwangwa bugira isura mbi muri Afrika. Si mu Rwanda gusa bufite isura mbi, murabibona mu minsi ishize muri za Mali, muri za Burkina Faso, muri za Senegal, imyigaragambyo imaze iminsi iba, amakudeta amaze iminsi aba, yose ari kugaragaza ko badashyigikiye Ubufaransa. Ibyo ni ibikwereka ko sisteme cyangwa se ubanye n'amahanga programme bwari Ubufaransa bwari bufite isa naho inaniwe. Hakenewe indi indi ari iyi ngiyi Macron aje asa naho azanye itandukanye n'iyo bahoze bafite. Uyu munsi Macron aherutse munyini muri 2019 ari muri Ouagadougou muri Burkina Faso, aho yavuze ijambo rya mbere ahereye hari kuganira urubyiruko, yaravuze ngo ntabwo nje hano mu isura ya bwa Bufaransa bwababwiraga icyo gukora, nje hano kugira ngo dufatanye. Ibyo ni bikwereka ko ntabwo we muri mu mutwe ni win win, mwunguke ibyo mushaka natwe twunguka ibyo dushaka, umubano ushingira aho ngaho, apana kuri wa mubano ushingiye nkaho ndi shobuja wowe uri umugaragu. Ibyo nibyo Macron afite mu mutwe uko ubona. Uyu munsi Macron afite komisiyo yihariye imugira inama cyangwa se imuha imwigira ububanyi n'amahanga bwa Faransa na Afrika. Ibyo ubwabyo bikoreka kandi no bigendanye n'ibihe tugezemo, apana kuvuga ngo twebwe dufite ko tubidetermina kwacu, ahubwo tugendeye ku bihe bibi turimo byagenda bite. Macron akiza nubwo wenda aribyo byateje crise muri no minsi muri bira bihugu byo mu burengerazuba bwa Afrika. Macron akiza ku butegetsi mu bintu yashyize imbere no kuvuga ngo kwa kunyanyagiza ingabo z'Ubufaransa ahantu hose ntabwo ari byo ashyigikiye, ahubwo niyo bishoboka dutera inkunga ibyo bisirikare by'imbere mu gihugu byiyubake cyangwa se zira block regionale zishinzwe umutekano arizo zihangana n'ibyo bibazo by'umutekano, ko nizo zizi situation kurusha uko twebwe tuturutse Paris tubizi. Ibyo bwabyo birakwereka ko nawe ntabwo akiri muri miyama ndi tugere base yo gwenda base militaire ziracyari ntibarazisenya izo bafite, ariko ntabwo akiri wa muntu wo kugira ngo yongere ahubwo ibibazo ingabo z'abafaransa ziwe ziri hirya no hino. Ibyo ni ikindi kintu gikomeye. Muri 2017 Ubufaransa bwashatse kwinjira muri Afrika mu buryo bwa business. Amasosiyete y'Abafaransa ubundi yaramenyereho kwicara kiryamira bakagenda bakagira ibyo politiki yabo ikagenda ibyo yumvikana n'ibindi bihugu by'amanyanga bo bakagenda nkaho nta competition bakoze. Hari n'ibihugu byinshi wabonaga ko investment y'aba iba Faransa ari nkeya, ahubwo influence y'igihugu cyaba ari yihari gusa na politique. Uyu munsi byarahindutse, hari mu gihe muri 2017 mu gihe cy'imyaka 5 Ubufaransa bwiyemeje gutanga miliyari 2 n'igice z'amayero mu kushyigikira za secteur privé z'ibihugu muri Afrika, ni amafaranga menshi. Kandi urumva niba baje mu gushyigikira secteur privé nubwo ngo ni amasosiyete yabo azaza akagira ibyo akorana nayo muri Afrika bikunguka. Ibyo bikwereka ko n'amafaranga ari kwinjira. Kubijyanye n'u Rwanda, twabonye ko nko muri 2010 mu Rwanda ngira ngo mu Rwanda wenda imibare mu Rwanda ishoramari ry'Abafaransa ryari rifite agaciro k'$160,000 by'amadolari, ariko byageze 2010 muri iyo myaka ngira ngo nibwo Sarkozy yaje mu Rwanda. 2015 byageze ishoramari ryawe rimaze kugera kuri miliyoni 13 z'amadolari, urumva byo kubyinshuro zingana na amafaranga menshi. Uyu munsi amasosiyete yo mu Bufaransa arimo kwinjira ku isoko ryo muri Afrika y'Iburengerazuba, ndetse na bya bihugu bahoza badafite influence bivuga icyongereza barimo kwinjiramo ku bwinshi. Nko muri Kenya muri 2010 hari amasosiyete 30, 2012 amasosiyete 30 y'Abafaransa nyine yishoramari agaragara yishoramari ry'Abafaransa. Byageze ejo 2021 amaze ku 111 muri Kenya, harimo na Air France ubu yatangiye ingendo zigera muri Kenya. Ibyo bikwereka ko bafite barakangutse, barangije kubona ko aho isi igeze ni win win. Abashinwa bari kubona ibyo bari kubakorera, bari kuzabo ni business. Nabo rero bashaka kuza mu bwo buryo aho kugira gukomeza muri bwa buryo bwa gikoloni na gihake bakomeje gukora. Ngira ngo Serge ntutekereza yuko nubundi iyo sura mbi Ubufaransa bwambaye muri icyo gihe ishobora n'ubundi kugira ingaruka ku byo buteganya gukora? Abantu bavuga bati wenda bubikoze kuko nta yandi mahitamo bufite,
ariko nubundi ntago tubuhitamo kuko tuzi ibyo bwadukoreye cyangwa uko bwatubaniye ukeka ko imyitwarire mu Faransa mu gihe cyashize idashobora kubangamira uburyo bufatwa n'abanyafrika mu gihe kiri imbere bukaba bwanatsindwa muri izo ntambara Ferdinand yarakomojeho n'ibindi bihugu nk'ubushinwa icyo navuga wende uyu munsi ntabwo ibyo bufaransa bwakoze buri bihita bihinduka mu myaka ingahe nibyo bakoze amakosa aremeye umuntu atete yibagirwa mu mwaka umwe ibiri itatu cyangwa kubera ishoramari rito ryahageze ariko mpamya ko nibikomeza muri uyu murongo tukabona makuru atsindira manda ya kabiri agakomeza muri uyu murongo ndetse n'uzamusimbura akaguma muri uyu murongo ka uzamusimbura wawe muretse nibyo nari ndi kuvuga reka abanza abone manda ya kabiri ntabwo yoroshe ikibazo gihari nuko abakandida ni benshi bari aba extreme droite nibo basigaye bajya gutora cyane bari abandi baba socialiste baba républicain bacitse intege donc umunsi w'amatora ashobora kwigumira mu rugo cyangwa niba hari akazuba akavuga ko agiye gukora picnic abantu batagiye gutora bizabangamira makuru abazatora abazazinduka kabisa niba ari abo kwa Le Pen no kwa Zemmour donc urumva ko agifite ako kabazo ko kuvuga reka abe turi ya mbere ku cyumweru ariko ngira ngo turibuka yuko makuru akiza mu Rwanda hahise habaho ikintu mu Bufaransa naho zimbibona abantu bavuga bati ibi bishobora no kuzagira ingaruka kuri manda ya kabiri bavuga bati se ni gute abyemeye ati tubona wenda nk'umuntu n'ubundi usanzwe ukurikirana ibyaya matora ategerejwe mu Faransa ubona iki cyemezo cyangwa se icyemezo yafashe cyo kwiyunga n'u Rwanda gishobora kuzagira ingaruka kuri ku buryo yatorwa wenda mu matora ari imbere na cyane yuko nka Marine Le Pen mu ari kumugera amajanja apana bariya mu bisanzwe politique étrangère y'u Faransa ntabwo biza cyane mu gihe cya campagne n'igihe cy'amatora bareba biriya byabo transport retraite ibyo nibyo bareba imishahara y'abantu ubanye n'amahanga ntabwo bugira impact ku matora ntabwo budetermina umuntu kijya gutora ngo nukubera ko perezida yagiye mu Rwanda cyangwa atagiyeyo ni gake cyane ku buryo ubona yuko bishobora deja ubu nta ukivuga ko Macron yaje gusaba imbabazi mu Rwanda ibyo barabyibagiwe umenye ko ubu ikibarangaje ari Ukraine bari muri Ukraine ibyo Macron yaje gukora muri Afrika abo yaganiye nawe muri Afrika ntabwo birimo impact mbi byagira niyo habaye accident ntatorwe ibintu undi araza agashiraho politiki ariko ngira ngo umusingi Macron yubatse ntago wahita unyega ubwo ndavuga ku mubano n'u Rwanda ntago wahita unyeganyezwa burundu wenda ngo bisubire inyuma cyane nta kintu kibi kibaho nka politiki mu Gifaransa bavuga ngo la politique est infidèle la politique est cruelle la politique est imprévisible sinzi ukuntu na ariko politique ntabwo imeze nka meteo nibintu ngo na meteo ureba mu gitondo uti imvura iragwa ukambara umupira ntabwo babipredict ariko uko kandi biriya navuze president w'u Faransa afite power nyinshi cyane ashobora kuza akabiboostinga kubera ko babonye ko ku soko mpuzamahanga bameze nabi reka iya dose kuri ku bihugu bya Afrika iriya business ikomeze ashobora kuza akabanyene baba perezida badafite umusimamo bari mu macakubiri n'ibiki igihugu kigasubira inyuma ngira ngo reka twizere yuko nubundi uyu umubano w'u Rwanda n'u Faransa uzagenda neza ko ari umubano ugira inyungu ku mpande zombi yaba ari ku ruhande rw'u Rwanda yaba ari ku ruhande rw'u Faransa buri gihugu cyungukiramo icyo twakizera yaba ari abaturage b'u Rwanda nkeka ko na benshi mu baturage b'u Faransa bizera yuko uyu mubano uzakomeza gutera imbere no mu bihe biri imbere reka rero namwe mwese twari turi kumwe muri iki kiganiro tubashimire
abadukurikiye muri mu mpande zitandukanye izisi. Reka tubashimire ababa baraduhaye ibitekerezo bitandukanye birimo n'ingingo bumva twazagarukaho. Turakomeza kubashimira cyane. Iki ni ikiganiro Indiba y'ibivugwa, njyewe wari ukiyoboye ndi Ndahayo Emmanuel, narindi kumwe na bagenzi banjye twari dufatanyije Tite Gatabazi. Ndagushimiye cyane. Urakoze Ndahayo. Ndagushimiye kandi Serge ko nawe twari dufatanyije. Urakoze cyane Ferdinand. Nawe ndagushimiye ku musanzu watanze. Urakoze cyane. Reka rero namwe mwese dukomeze tubashimire, tubararikire kuzakurikira ikiganiro Indiba y'ibivugwa cy'ubutaha.